ni gahunda ubwo biriho kandi bifite n'icyo bigamije usibye uko batazabigeraho ariko buriya avuga biriya yemeje imikoranire ya government ye n'imitwe yitwaje intwaro igizwe n'abanyarwanda zirimo FDLR sinzi n'ikindi kimenyetso amahanga ashaka kugira ngo abashe kubwira na government ya DRC gukora igikwiye gukora cyangwa se ikore ibiteganyijwe mu masezerano muri ratangazo rya Rwanda kuki abavuga ikinyarwanda ari bo batotezwa kandi DRC ifite imipaka n'ideoloji ni ingengabitekerezo kandi bifite naho bihuriye n'ubukoroni nk'uko nabibabwiye Parliament yakora byinshi mu buryo bwa parliamentary diplomacy arega muri ibi tuvuga byose hari n'inteko z'amahanga zagiye zifata n'imyanzuro kuri ibi bibazo ndetse ugasanga bavuze u Rwanda bagize nibwira ko bitararangira n'ejo mwakumva hari ibindi byaje ko hari indege ya DRC yarasiwe mu Rwanda kuko ni umuco nawo umaze gufata DRC ni uguhendahenda ni ukubyinirira n'iki byose ariko u Rwanda ni ugushakira ibyo rwakoze n'ibyo rwatekereje ni byose u Rwanda ariko muri aba ngaba nongere mbisubiremo bakora amatangazo bavuga u Rwanda bagira bate icyo bari bakwiye kuba bibaza cya mbere ni uruhare bagize mu mateka y'aka karere n'u Rwanda by'umwihariko wenda babyibajijeho baca bugufi twaba bashaka gutanga umusanzu mu gukemura ibyo bibazo bakaba baza mu rwego rwo kujya inama n'abanyarwanda n'abandi ibyo bibazo byagizeho ingaruka ariko ku dutongera buri munsi mukwiye ibinigi na Rwanda ntabwo ari byo kandi nabo mu by'inteko ikwiye kumenya iyo bakora biriya ntabwo ari uko ari amahoro baba bakurikiranye muri aka karere bamwe turabizi ni inyungu zishingiye ku bukungu ku nyungu z'ubukungu gushakisha resources muri aka karere umutungo kamere hanyuma igihe kikagera bati u Rwanda buriya rujya muri Congo gushakayo amabuye n'ibiki byose amabuye muri Congo imyaka yose Congo imaze ubu yaje mu Rwanda hanyuma abo ngabo babitubaza bo singira ngo nibo bayatwara yose ahubwo sibo bayasohoye kuva ibinyejana bingahe biriya rero birazwi ndetse n'ariya magambo y'urwango yavuzwe n'abayobozi kuri imiryango itari ya leta n'abaturage ku giti cyabo byose birahari niba tubibona nabo barabibona ahubwo babikoresha iki ahangaha nagira ngo mbonereho mvuge ku byavuzwe na Honorable Mukabarisa kuri itangazo ry'uriya mujyanama wa UN mu birebana no gukumira jenoside iriya tangazo wavuze ryo ku wa 24 mutarama 2023 ryavuze ku bwicanyi bukorerwa abahema ryari rya kabiri irya mbere ryasohotse ku itariki ya 30 ugushyingo 2022 ryavugaga rwose biriya bibazo by'ubwicanyi bya bisa na jenoside ikorerwa abatutsi b'abanyekongo ntabwo rero ririya ryari irya mbere niba hari icyo twavuga UN ishobora kubikora uriya mujyanama ushinzwe gukumira jenoside we afite icyo akora kuko maze gusohora amatangazo kabiri kandi avuga ibibazo biriho kandi abivuga atabice ku ruhande ahubwo ikibazo ni ukumenya ngo kwakora raporo akaba afite ibyo byose abo abigenera izo raporo bazikoresha iki
ariko niba hari igikorwa na UN nibura ibyo ngibyo twavuga ko bikorwa kandi bura ntaho bijya niba bidakoreshwa uyu munsi amaherezo bizanakoreshwa ni kimwe mu byo twari dukwiye kuba dukurikirana tuvuga ngo ibi ngibi uko byandikwa izi raporo zigasohoka hanyuma bigenda bite ibyo ni kimwe dushobora kureba uburyo twakurikirana umuryango mpuzamahanga ntacyo avuga ku bwicanyi nabibabwiye nibyo nahereyeho mbabwira ni ibintu bitangaje ubu twicaye aha ngaha ejo muzajya kumva mwumve hasohotse itangazo rivuga iby'iriya ndege yavugiriye ikirere cy'u Rwanda ikaraswa muzumva byabaye ikibazo hari inteko yateranye igafata umwanzuro ibyo bintu iyo habaye ikintu nka kiriya ni ukuvuga ko ibindi byose baba ntabyo babona cyangwa se babona ari ibintu bisanzwe byemewe aha ngaha niho rero inteko ntekereza ko ifatanyije n'izindi nzego z'igihugu niba abandi barebera twe ntidukwiye kurebera kandi kutarebera kwa mbere ni no kuvuga niyo mpamvu twicaye aha ngaha tukaba tubiganira inteko rero yagira uruhare mu nshingano zayo mu bubasha bwayo butandukanye kugira ikivuga kuri ubu bwicanyi natwe ntabwo twaba abantu tubireba nk'amakuru gusa ngo twicecekere u Rwanda rukora byinshi kuko mu gutabariza no gutabariza bariya abantu batotezwa bicwa ngira ngo niba hari igihugu gifite icyo kivuga kuri buriya kira kibazo ngira ngo u Rwanda ni urwa mbere niba atari rwo rwonyine ibyo kwirukana ambasaderi wacu tuzabikoraho iki igihugu iyo gishatse ko mutabana wabikoraho iki se ubwo umunsi bahagizeho igihe guverinoma yaba iriho cyangwa se indi zaza izumva ko ikwiye kubana n'abaturanyi twebwe turiteguye tuzabana ariko ubundi n'ibihugu bibana bishingiye ku myumvire no kuri principles na values bigenderaho ubundi niba igihugu cyiyemeje kujya muri ibikorwa nka biriya byo gutoteza abaturage bamwe na bamwe kubaheza no kubica n'ibindi ubundi ntabwo twafashe icyemezo cyo gukura ambasaderi ariko ubundi twabyakabaye byiza tubanye nabo n'iyo mico yarahindutse dufite imyumvire imwe tureba mu cyerekezo kimwe naho ubundi haramwirukanye ariko ntabwo tuzamusubizeyo ku gahato ubwo igihe nikigera ibintu bigacayuka umubano ugasubirana ubwo ni bimwe mu byashinzwe na African Union yashinze president wa Angola president Lourenço gukurikirana iki kibazo kijyanye n'umubano hagati y'u Rwanda na DRC niyo mpamvu na ziriya nama za Rwanda zagiye ziba ubwo zakomeza wenda amaherezo ibibazo bizakemuka twongere tubane kugarura ibice by'u Rwanda byomiswe kuri DRC ubundi ibihugu byose byemeye no muri Afurika byemeye imipaka yari iriho igihe byigengaga ku buryo ntabwo ibyo ku igikomeye n'uburenganzira bw'abantu igikomeye ntabwo ari ukugenda dusubiza imipaka ya kera ngira ngo abantu banabigiyemo naho byarangirira kuko kera ikibazo ntabwo kiri muri aka karere gusa kiri n'ahandi usibye ko ahangaha ngira ngo ariho hari biriya bibazo byaturutse ku bukoloni bikakururuka bikaba bituma hari abatotezwa bakavuzwa n'uburenganzira bwabo bishingiye kuri iyo mipaka yaciwe icyo gihe ariko buriya tuvuga n'iby'abakoloni ntabwo imipaka yonyine ariyo yateje ikibazo ikindi kiyongeyeho ni uko baje muri mu bihugu byacu nk'u Rwanda ahangaha bagashyiraho amoko atari ariho bakabiba amacakubiri ku buryo bivamo ibintu by'urwango ari nabyo byatujyanye kuri jenoside nayo ikambuka ikajya no mu baturanyi no muri Congo
ingengabitekerezo yayo ni ikibazo naho ahandi haraho imipaka naho yaciye uko babonye ariko ntibyazamo ibyo bibazo bindi by'urwango n'ingengabitekerezo ya jenoside hari ikibazo nuko babije n'amacakubiri bashyiramo amoko ataramoko mu by'ukuri kandi bagambiriye kugira ngo bateranye abaturage babone uko babayobora bajye banabasubiranishamo mu nyungu zabo igihe babona babikeneye ibyo ni ibibazo tugomba kugifatira muri rusange tugume ngo ni imipaka gusa imipaka yo hari n'ahandi yaciwe kuriya ntibyagira ingaruka nk'izi ngizi amasezerano yashyizwe umukono na DRC abadepite babo ntibashaka kuyumva bashyigize inteko ishinga amategeko ibibazo cya M23 bakegeka ku Rwanda ni imyumvire ni ya ideoloji ni ibyo ngibyo barimo ntibashaka no kubyumva ariko buriya muri bo hari bamwe bajya muri mu byihise gusa nabo bakagira icyo babivugaho ariko batazi n'ibikubiye muri bene aya masezerano tuba tuvuga aha ngaha ubu ngubu nk'ariya ririya tangazo rya Rwanda nakomeje kugarukaho uko bimeze hanze wagira ngo ryategekaga ko M23 isubira inyuma gusa ikava mu birindiro byayo hanyuma FRDC ikaza igasubira aho M23 yavuye ntabwo ariko bimeze icya mbere ntabwo FRDC ari ikwiye gusubira aho M23 yavuye hari ingabo za East African Community zashinzwe kujya aho ngaho M23 yaba yavuye icya kabiri harimo ibindi muri iri tangazo harimo ikibazo cya za FDLR harimo ikibazo cy'impunzi z'abanyekongo harimo ikibazo cy'ibiganiro bya politiki byashobora gutuma amahoro agaruka muri DRC ku buryo burambye ibyo byose birimo ntabwo ari agace kamwe gusa ka M23 karimo ariko abanyapolitiki bo muri DRC babikora babishaka kugira ngo batere urujijo banayobye ari abanyekongo ndetse n'amahanga noneho n'ibihugu by'amahanga bikabigenderamo bigakurikira ukumva ikibazo cyabaye M23 igomba gusubira inyuma M23 ntabwo yasubiye inyuma itariki yageze iki none se itariki niba ari amatariki ari muri iri tangazo na biriya bindi byose bifite amatariki n'ibyo bya FDLR bifite amatariki n'ibyo nyibyo kibazo cy'impunzi nacyo gifite amatariki icyo nababwiye nuko nibura kuri biriya byo gusubira inyuma kwa M23 byaratangiye wera ntibyarangiye ariko byaratangiye ibindi nta n'akanunu ko kugira ngo twumve ko hashobora kuba hari igitegurwa kugira ngo bitangire ni ikibazo rero hari abo badepite abagize inteko ishinga amategeko ba DRC n'abandi bayobozi ba politiki hariya bamwe babikora nkana abandi ababikora nkana ni uguteza urujijo no kuyobya kugira ngo abantu yo kumenya igikwiye gukorwa n'ukwiye gukora buri kintu cyose ririya tangazo hari ibigomba gukorwa na M23 n'abandi ariko hari byinshi byateganyijwe muri ririya tangazo bigomba gukorwa na guverinoma ya DRC nibyo niyo ifite byinshi igomba gukora ariko ikibazo kiriho uyu munsi bo DRC muri ririya tangazo ifite ibyo isabwa gukora ariko uyu munsi yabivuyemo ahubwo yabaye nk'aho ishinzwe gukurikirana abandi bagomba gukora ibiteganyijwe muri iri tangazo DRC ifite ibyibazwa ntabwo ari supervisor ntabwo ari bo bafite inshingano zo kugenzura ishyirwa mu bikorwa by'ibiteganyijwe muri iri tangazo ariko uyu munsi niko bimeze ndetse basanga n'amahanga yabyemeye yabigiyemo bashyigikira ku kwamagana u Rwanda n'ibindi bya genocide ideoloji mwagarutse muri benshi nibyo birakwirakwizwa aho byaturutse murabizi hari ahubwo n'umudepite wibukije ko ibyo kwivanga mu bibazo by'u Rwanda kwa DRC byatangiye kera muri 1990 bohereje ingabo gushyigikira XFAR kurwana na RPA
niko byagenze ntabwo hari gihe wajya bavuga ngo ingabo z'u Rwanda zagiye muri Zaire icyo gihe muri 1996 oya ukwiye gusubira inyuma byatangiye muri 1990 ahubwo Zaire yohereza ingabo mu Rwanda gushyigikira XFAR ibyo bibazo buriya byari byaratangiye ideology yari ihari umuzi w'ikibazo rero honorable Barikana yabajije ni ibibazo by'imiyoborere muri DRC ni ibibazo by'imiyoborere ni imyumvire y'ubuyobozi buriho ituma ubuyobozi butita ku baturage ntiwite ku bibazo by'abaturage kuko ibibazo biriyo ubundi byabonerwa umuti DRC ntabwo ari igihugu gitoya ni igihugu kinini cyane ntabwo cyakagombye kuba gihangana uyu munsi no kuvuga ko abangaba atari abanyekongo ubundi cyagombye kuba gifite umugambi ahubwo wo gushaka abandi bantu abandi baturage bakwiyongera kugira ngo giturwe bihagije bishobore no kubagirira akamaro mu birebana n'ubukungu bwo kucyubaka ariko imyumvire ikibazo cy'imiyoborere kirakomeye kandi ntabwo ari icya none kimaze igihe honorable Mukayijure yavuze ibyo by'impuruza harakorwa iki ariga n'ubu nibyo turimo ariko hari uburyo bwinshi bushobora gukoreshwa nimuze iminsi bumva na n'impunzi z'abanyekongo ziri hano bamaze iminsi bandika batabaza bagira bate ariko ikibabwira ko ikibazo cya ideology ikibazo cy'imyumvire cy'ingenga bitekerezo kirakomeye uyu munsi ubajije muri DRC ibibazo bihari bishinye bituruka ku ntambara ziriyo bakubwira ikibazo cy'abavanywe mu byabo n'imirwano IDPs nta na rimwe ushobora kumva bavuga ko hari n'ikibazo cy'impunzi zimaze imyaka irenga 20 mu bihugu bituranye na DRC ntushobora kumva banavuga ko hari n'izindi mpunzi zigenda ziyongera muri iyi minsi muzaba muyumva mu minsi iri imbere abashyitsi bazabasura mu minsi iri imbere abo bose bazabereka abavanywe mu byabo n'imirwano yatejwe na M23 ariko ibihumbi byinshi ibihumbi 70 ngahe biri mu Rwanda hashize imyaka 20 abandi biyongereho muri ibyumweru bishize abandi berenze abo ngabo bari Uganda n'abandi bari muri Kenya ni Burundi ntawe ubavuga ni nka byawe nimwavugaga by'ubwicanyi niba hapfuye abatutsi niba hapfuye abanyamurenge niba hapfuye abahema wagira ngo ni ibintu bisanzwe nta ni ibintu ntabwo byahururizwa ni ibintu bisanzwe ariko mwumvise ibyo bigeze kuvuga byacitse ngo hari abantu M23 yishe baba 50 200 ingahe ngahe bukeye sinzi uwaje arateranya agabanyemo kabiri abonamo umubare uri hagati aho ngaho atanga amatangazo ariko mwabonye ko kuva kira kibazo cyavugwa cyangwa nahitwa kishishe mwabonye ko abantu bashoboye gutangaza amazina y'abantu baguye hariya ni M23 ari nayiregwa abandi bose bavuga 200 ingahe 150 ingahe iki buri wese ashyiraho umubare ashaka ubu igihe ibyumweru byose bishize habuze amazina y'abantu 50 muri ba bandi 100 ngahe bavuga bapfuye ibintu bikaza bigashyirwaho ngaho bigacika isigaye gahurura amatangazo agasohoka ariko abandi ari abanyamurenge ari abahema abatutsi byarakiriwe byaremewe ni ibisanzwe ahangaha rero tugomba guhaguruka tukabwira inzego bireba zose ibyo byose twibwe ntabwo dukwiye kuba mu bazaceceka kugira ngo turebere iki kibazo honorable Ntezimana yavuze bariya bagize M23 batangiye imirwano mu mpera z'umwaka 2021 icyo tuzi ntabwo baturutse mu Rwanda
abo DRC ikoma n'u Rwanda kuko ifite impamvu za politiki ntabwo ari ukuyobewe ukuri nta nubwo ari uko twananiwe kubereka ko abari bari mu Rwanda ariho bakiri gusa ntabwo bashatse no kuza kubireba kuko bafite intego yo guharabika ku Rwanda yo gukoresha iryo zina ry'u Rwanda kugira ngo bagere ku ntego zabo za politiki dutekereza ko zishobora kuba zifite aho zihuriye n'amatora ateganyijwe muri DRC mu mpera z'uyu mwaka. Ibindi ngira ngo hari ibyagiye bibazwa nk'ibibazo ariko nkatekereza ko atari ibyo bibazwa ahubwo ari n'uwakibajije yibazaga nawe. Kuki DRC itubahiriza uburenganzira bw'abanyekongo bavuga ikinyarwanda nk'uko bimeze mu bindi bihugu nicyo kibazo turimo hano nyine. Ngira ndibwira ko atari igihe babazaga ahubwo wabivuze nawe yibazaga. Ibyo bavuga ngo indege zo muri DRC z'intambara zemeye gukatira mu Rwanda ngira ngo nibyo bivugira nyine. Hari amategeko agenga iby'indege n'ubundi indege za gisivili zigenda hejuru mu kirere mu bindi bihugu hejuru y'ibindi bihugu hari amategeko abigenga ariko indege y'intambara yinjiye mu kirere ikindi gihugu bikaba rimwe mukabiyama ntibavugiye bati nyamara ni uburenganzira bwacu amategeko arabitwemerera bikaba kabiri mukabiyama bati bakicicikira cyangwa bati ntabwo twabikoze kandi mwababwiye ko amaherezo bizagira ingaruka ntabwo ingaruka zaba ku bwa gatatu ngo bibuke ko hari amategeko mpuzamahanga bibemerera usibye ko nta nahari ntayo nta ndege y'intambara ivugira ikirere cy'abandi n'indege za gisivili zigenda hari uburenganzira bujya bunasabwa buriya indege igiye guhaguruka igiye ahantu hari uburenganzira busabwa hari ukumenyesha iyi nzira igiye gufata hari kugira ngo banayifashe bayiyobore aho inyura hose cyangwa nigire ikibazo ibashe gutabarwa. Hari iby'indege z'intambara zinjira mu kirere cy'ikindi gihugu umaze iminsi utuka umaze iminsi ubwira ko uvuga ko kigutera hanyuma bikaba rimwe bakakubwira hanyuma byaba ubwa gatatu byagira ingaruka ukazana byo kukatira mu Rwanda ngo biremewe ntabwo byemewe kuva ko bagiye kwihorera mu byo bavuze byo hashize iminsi tubati bavuga ko bagiye kuza bakagera i Kigali bakagira bate byo iyo tuzabireba ubwo nibaza bazakirwa uko bazaba baje. Ibibazo by'imikoranire ya FDR na FRDC nabivuze ntabwo mbigarukaho. Ibyo perezida wa DRC yavuze ko bazafasha ababishaka gukuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda yarabivuze. Ibyo byose bikwereka gahunda na ibingibi ni no kwemeza ya mikoranire ya FRDC na FDR ni gahunda ubwo biriho kandi bifite n'icyo bigamije usibye uko batazabigeraho ariko buriya avuga biriya yemeje imikoranire ya government ye n'imitwe yitwaje intwaro igizwe n'abanyarwanda zirimo FDLR sinzi n'ikindi kimenyetso amahanga ashaka kugira ngo abashe kubwira na government ya DRC gukora igikwiye gukora cyangwa se ikore ibiteganyijwe mu masezerano muri iri tangazo rya Rwanda. Kuki abavuga ikinyarwanda aribo batotezwa kandi DRC ifite imipaka n'ideoloji ni ingengabitekerezo kandi bifite naho bihuriye n'ubukoroni nk'uko nabibabwiye. Parliament yakora byinshi mu buryo bwa parliamentary diplomacy arega muri ibi tuvuga byose hari n'inteko z'amahanga zagiye zifata n'imyanzuro kuri ibi bibazo ndetse ugasanga bavuze u Rwanda bagize nibwira ko bitararangira n'ejo mwakumva hari ibindi byaje ko hari indege ya DRC yarasiwe mu Rwanda kuko ni umuco nawo umaze gufata
DRC ni uguhenda henda ni ukubyinirira ni iki byose ariko Rwanda ni ugushakira ibyo rwakoze n'ibyo rwatekereje ni byose byose Rwanda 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 ariko muri aba ngaba nongere mbisubiremo bakora amatangazo bavuga Rwanda bagira bate icyo bareho kwikuba bibaza cyambere ni uruhare bagize mu mateka y'aka karere n'u Rwanda by'umwihariko wenda babyibajijeho baca bugufi twaba bashaka gutanga umusanzu mu gukemura ibyo bibazo bakaba baza mu rwego rwo kujya inama n'abanyarwanda n'abandi ibyo bibazo byagize ingaruka ariko ku dutongera buri munsi kwiye ibinyi na Rwanda turu ntabwo ari byo ntabwo ari byo kandi nabo mu by'inteko kwiye kumenya iyo bakora biriya ntabwo ari uko ari amahoro baba bakurikiranye muri aka karere bamwe turabizi ni inyungu zishingiye ku bukungu ku nyungu z'ubukungu gushakisha resources muri aka karere umutungo kamere hanyuma igihe kikagera bati u Rwanda buriya rujya muri Congo gushakayo amabuye n'ibiki byose amabuye muri Congo imyaka yose Congo imaze ubuyaje mu Rwanda hanyuma abo ngabo babitubaza bo singira ngo nibo bayatwara yose ahubwo sibo bayasohoye kuva ibinyejana bingahe so bafite inyungu rero z'ubukungu zishingiye ku bukungu bafite inyungu zishingiye ku guhangana hagati y'ibihugu bikomeye uvuga ahangaha turahashaka natwe muhave hanyuma rero muri ibyo byose rimwe na rimwe bakumva ko bagomba gushimisha gukora ibyo ubutegetsi buriho uyu munsi bubasabye cyangwa rimwe na rimwe bakanabyirira bakavuga ngo bariya baratworohera twabihorera ariko ntibabihorere ariko natwe bubahiriza uburenganzira bwacu bubahiriza n'uburenganzira bw'abaturage babo ibyo byose ni ibintu biba bihari muri politics bakakubwira ko hari ibyo bagenderaho bine ariko icyo bagenderaho cya mbere ni inyungu biriya rero byose inteko igomba kubimenya ndetse no mu kuganira na n'izindi nteko zishinga amategeko na bene ubwo busesenguzi bukaba bwakorwa kugira ngo tubwire izi nteko zishinga amategeko cyane cyane izikunda kutwibasira kuzibwira ko tubizi neza ikibagenza n'icyo bagambiriye Honorable Mukabarisa namushubije kuri iri yatangazo ngira ngo Honorable Muhongayire ku kidera sibunga ikibazo cyayo hari imitwe yitwaje intwari igeze ku 130 impozi z'abanyekongo ngira ngo nawe yavugaga nk'ibyo navugaga ariko nta kibazo kihariye yabajije ibya CGR yaba ifite aho ibogamiye bafite ikintu cyitwa expanded joint verification mechanism ishinzwe kugenzura iyo habaye ibibazo nka biriya byo kuvuga ngo hari abambutse umupaka uriya igihe abasirikare ba Congo barasaga ku mupaka hariya rimwe kabiri igihe boherezaga amabombe kuri mu Kinigi byose buriya ririya tsinda ryaje gukora iperereza bafite amaraporo yabo barabikora ubundi ntabwo ibyo kubogama ntabwo bariya nari mbibaziho ahubwo ngira ngo hari irindi tsinda ry'abita UN Group of Experts nabo bakunze gukora raporo kuri aka karere niwo ujya ubona ukubona raporo iraje ibibazo byose babaye nk'ababivugaho bakavuga M23 ugasanga M23 n'u Rwanda ibimenyetso byose babwiye n'iki yose ngo babonye ibimenyetso simusiga bakakubwira ngo imbunda yarashe hariya yarasaga iva mu burasirazuba iganisha mu burengerazuba kugira ngo byumvikane ko ubwo ngubwo bishoboka ko ari ukuva mu Rwanda bijya muri DRC
ziriya zarashe mu Rwanda kiriya gihe ugasanga muri raporo yawo bavuga ngo zararashe ariko ntabwo bashoboye kubona neza aho amabombe yaje icyerekezo yaje aturukamo ukubona ibintu nk'ibyo ngibyo biranditse ariko wajya kubona ukabona ngo hari ingofero babonye isa niyo babonanye abasirikare b'u Rwanda bari Mozambique icyo kikaba ikimenyetso simusiga ibimenyetso birebana n'u Rwanda cyangwa icyo ugasanga babitora toye bashakishije bahimbye ngo babonye uniform abantu ba M23 bambaye zenda gusa nizo abasirikare b'u Rwanda bambaye ariko mu mafoto washyizeho ugasanga harimo nabambaye iza DRC harimo nabambaye izindi zituruka mu bindi bihugu duturanye ahangaha mu karere ariko ugasanga raporo zabo zagiye zishakisha n'uruhinda kantu kose katuma bashobora kuba bavuga bati u Rwanda twarubonye twabonye ko bafite ingabo kugira ngo babonye abantu bambuka umupaka b'abasirikare n'ibiki byose ariko bajye gushyiraho ibimenyetso ugasanga aba bantu bafotoye cyangwa se ibyuma byabonye bari muri DRC ibyo kwambuka ukabibura ubundi bakagenda ukabona bageze ku bya FDLR na FRDC usanga na kantu ka paragraph kamwe tubiri baciyeho bari baragiye hanyuma bityo ugasanga bigaragara ko icyo bari bagambiriye muri raporo bashakishaga byanze bikunze kubonamo u Rwanda no kwerekana ko M23 ishyigikiwe n'u Rwanda kandi ari cyo kibazo kiri hariya ariko ikibazo kiri hariya cyaturutsemo n'iryo shingo rya za M23 ni FDLR n'imikoranire yayo na FRDC icyo nicyo kibazo cy'intangiriro kirazwe ibindi ni ingaruka hamwe byose bituma nanone muri amasezerano yose tugenda dushyiraho umukono hirya no hino yaba Nairobi yaba Rwanda n'ahandi ugasanga DRC iteka ryose barakora uko bashoboye kugira ngo berekane ko ariyo ihohoterwa niyo victim ariko DRC mu by'ukuri niyo nyirabayazana w'ibyo bibazo byose niyo yakiriye FDLR niyo ibahaye ibikoresho niyo batunze niyo yababitse hariya abandi bakwiye kuba bagira ibyo babazwa ni iriya mitwe yagiyeyo igiye kurwanya iyo mitwe yitwaje intwaro ikamara imyaka 20 biliyoni z'amadolari zigenda buri kwezi ariko uyu munsi nta musaruro ahubwo nabo hakaba ibibazo nk'ibi ngibi ugasanga nabo batangiye gutunga intoki batangiye kurega batangiye gushaka abakoze ibyaha ubundi bakwiye kuba babazwa ba mbere ni nabo bagiye gukemura ibyo bibazo bakaba bamaze imyaka 20 nta musaruro bagaragaza ibyo byose ni ibintu biriho ni bishingiye no kuri ibyaha bya international community bamwe bavuze international community nuko imeze nyine irabogamye ijya rimwe na rimwe hari inyungu z'ibihugu by'ibihanganye bimwe na bimwe mu gihe runaka kuko rimwe na rimwe international community igarukiraho ngaho igarukira ku bihugu by'ibihanganye bibaza abandi bose ariko byo bitabazwa nibyo nibibazo biba byateje ku isi kwica abatutsi ntibikwiye kuba ibintu biri bisanzwe ntabwo kwica abantu bikwiye kuba ibintu bisanzwe ariko iyo abantu bagezeho bicwa bamugani bigafatwa nkaho ubwaribo nyine ni bya bindi bikamenyerwa bityo ntabwo bikwiye ibintu by'imvugo y'urwango nigeze kubibabwira sinzi niba mwarabonye ako gatangazo kigeze gusohoka kavuga umuyobozi wavuze ngo imvugo y'urwango mu mpande zombi imvugo y'urwango iba mu mpande zombi te mu rwego rw'ibi tuvuga by'ingenga bitekerezo ya genocide n'ibikorwa by'ubwicanyi biganisha kuri genocide ubwo ngo byabyawe politiki kugira ngo batakomeretsa batababaza DRC mu impande zombi iyo udashaka kugira icyo ukora rero kubirebana no guhagarika cyangwa gukumira genocide ntabwo ushobora kubona impande ebyiri genocide
ntabwo ushobora kuyibonamo impande ebyiri. Utangiye kuvuga imvugo y'urwango impande zombi, uvuga bose n'abajenosideri se cyangwa bose n'abicanyi. Jenoside iba ifite, jenoside niyo definition yayo, iba ifite uwo ufite wikora ariko ifite n'uwo igomba kurimbura. Aba ngaba rero bavuga ngo impande zombi nibo babandi bananiwe no kuvuga jenoside yakorewe Abatutsi, ugasanga bavuga bashakisha imvugo. Mujya mubibona igihe cyo kwibuka cyane cyane, ugasanga barashaka imvugo iruhije igoretse iri aho ngaho kugira ngo batavuga ibyabaye hano mu Rwanda. Ni jenoside yakorewe Abatutsi, naho ubundi bitari ibyo ntabwo yaba ari jenoside. Ariko ni wowe uwo ngaba bakibona impande ebyiri muri mu mvugo z'urwango n'ibindi. Igitekerezo cyo gushyiraho komisiyo yo gucukumbura uruhare rw'ubukoroni mu bibazo by'akarere kacu bishingiye ku mipaka, amoko n'ibindi, ndetse byageze no kuri jenoside yakorewe Abatutsi, n'uyu munsi akaba akiri ingengabitekerezo ya jenoside. Ibyo ngira ngo biri mu bubasha bw'inteko, nimuramutse mufashe uwo mwanzuro ubwo mwabikora uko amategeko n'ububasha aha inteko biteganya. Natwe nka guverinoma aho byakenerwa ko tubaha amakuru cyangwa se dufasha kugira ngo umurimo w'iyo komisiyo utungane, ubwo twabikora. Ibyo ngibyo biri mu bubasha bw'inteko rusange. Ibindi ni ugushimira, ibindi kutubahiriza amasezerano kuri Government of DRC. Harimo kutubahiriza amasezerano menshi, buriya navu twavuze ya Nairobi na Rwanda, ariko yasinywe na Ethiopia, Addis Ababa, hari yasinywe Sun City, hari amasezerano menshi cyane buriya basinye bagahita bayibagirwa. Ariko ikindi ni nibyo Government ya DRC yagiye ikora muri iyi minsi, buriya Nairobi Rwanda, ariko habaye n'izindi nama New York, habaye izindi nama n'ejo bundi mwumvaga inama yari igiye kubera Katari. Nanone kuri ibi bibazo, zimwe muri izi nama ni Government ya DRC iba yanazisabye, ariko umunota wanyuma ikagira iki ikabivamo, cyangwa se mwarabibonye President wa DRC, inama ya New York yahuje Perezida w'Ubufaransa na Perezida wa DRC na Perezida w'u Rwanda, yamaze kuba asohoza itangazo ahita ajya kuvuga ijambo muri UN, muri mu nteko rusange ya UN, avuga ku Rwanda, avuga ibintu byose bitandukanye n'ibiganisha gushakisha amahoro no kugarura umutekano muri aka karere. Ibyo rero niko bimeze kutubahiriza amasezerano, kuvugana n'abantu umwanya ugahita ugira ngo ntabyo bibyize bavugana. Ibyo ni ibintu niko bimeze, no gusaba abantu muduhuze hanyuma ku munota wa nyuma bakabivamo. Ibyo ni byo bari nababwiraga by'imiyoborere, by'imyumvire n'ukuntu abantu bitwara, ariko bigaragaza ko kiba kigambiriwe muri ziriya nama zose ziba zasabwe baba bashatse ni ukurangaza no gukereza, kugira ngo wenda babashe kwitegura kugira ngo bakore intambara. Nk'uko babivuze, mwabonye itangazo rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa DRC ryasohotse ku itariki ya 17 z'uku kwezi, aho rwose yasaga naho avuga ko babivuyemo ibya Rwanda na Nairobi, ahubwo bagiye kwitegura intambara. Rero ibindi byose hagati aho ngaho ngira ngo biba ari ukujijisha, ngira ngo kubona bahaje indege ebyiri hariya, hakaza abacanshuro, hakaza abandi babateye inkunga z'ibikoresho mwagiye mubibona, ubanza ari byo babategereje mu gihe bagiye mu nama zitandukanye kugira ngo babanze bisuganye. Ariko ubanza bibashobokeye ubanza intambara ariyo ubundi bashyira imbere kurusha imishyikirano igamije amahoro. Ngira ngo byose nari maze kubinyuramo. Honorable Vice President yatanze ingero
z'ingabo za Congo icyo gihe yari Zaire zaje mu Rwanda na nyina bigarutseho muri 1990 n'abayobozi biriya mitwe yitwaza intwaro igizwe n'abanyarwanda bagiye bapfa mu bihe bitandukanye byerekana ko FDLR na za groupe zindi zayiturutseho za Ruduruna na za FLN ntabwo ari ibintu duhimba. President wa DRC yigeze kuvuga ngo ntabwo FDLR kibaho nta ngo baratashye abandi barapfuye. None se abo ngabo bwo ku rugamba muri iyi minsi kwari bo nyine niba bafite ba koloneli na ba majoru n'abandi urumva ni bubatse gisirikare barahari kandi turanabizi nibo barwana hariya nibo bakorana inama na FRDC nibo byose birazwi ariko ikibabaje ni uko na za UN muhoze muvuga ngo ziri hehe zirahari ariko zibanira nabo zityo nyine ba iyo MONUSCO ishyigikira FRDC FRDC irwanana na FDLR kandi MONUSCO yagiye kurwanya na FDLR ubwo byitwa iki byitwa sinzi uko nabyita nanjye ariko murumva akajagari kari hariya n'impamvu nta musaruro ushobora guturuka muri ziriya ngabo za UN.